Amahoro y'Imana yongere kubana namwe nshuti bakunzi mudasiba gukurikirana ibiganiro bya Nsabira TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bitatu bizana umugisha cyane kurenza ibindi muri ubu buzima. Bikore nonaha niba utajya kubikora. Ngo burya muri ubu buzima tubaho amahirwe atandukanye, ariko rimwe na rimwe twikururira ibibazo cyangwa tukikururira imigisha. Intekerezo zacu uburyo zikoramo ndetse n'uburyo zitekereza ku kintu cy'ingenzi cyakabaye kiba mu buzima bwawe, ngo ibi nibyo bishobora gutuma ibi bintu bikubaho nta kabuza. Abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko iyo utekereje ibintu ko bizagenda neza, 80% birangira bigenze neza. Ariko ibyo bigenderwa ku ngano y'igipimo y'icyizere ndetse no kumva ko ibintu bishoboka ubusanzwe ufite mu mutima wawe. Ariko uyu munsi twaguteguriye ibintu bitatu bishobora kugukururira umugisha mu rugo iwawe cyangwa se ku kazi kawe, ndetse bikabasha kugutwara mu buzima nawe ubwawe wifuje, kubera ko bijyana n'igipimo cy'icyizere ushobora kuba ufite mu mutima wawe. Niba rero ibi bintu utajya kubikora ukabisuzugura, ukagaragara nk'aho ntacyo bimaze mu buzima, ari nko gusesagura cyangwa se ari ukuba umuntu ari kwigaragaza uko atari, uyu munsi utangire kubikora. Ngo burya ikintu cya mbere mu buzima gishobora kuzana umugisha kurenza ibindi, ngo ni ukugira ubuntu cyangwa se gutanga. Iyo utanze bigenda bite? Iyo nguhaye umuntu ikintu cy'agaciro ugasa nkaho nawe hari icyo wari wiyimye, burya ngo bikugirira umumaro kuko uba ufashe ubuzima bwawe ukamwigurana. Umugisha Imana itanga cyangwa se umutuzo n'amahoro, ibyo nibyo bisesekara ku buzima bwawe, ukabasha kubaho ubuzima bwifuzwa na benshi, kandi nyamara nta kintu na kimwe wari ufite kiruta icyabo. Ibi birakora kandi biteza icyo twakwita intekerezo kumva zitekanye, ukabasha kubaho ubuzima budafite amafaranga, kandi ukabaho neza neza nk'umuntu ufite ubwo bushobozi. Ibi bintu bikore nonaha, wige gutanga kugira ngo ineza ugirira abandi ariyo nawe igusanga. Ndetse abahanga bakomeza bavuga ko icyo utanze burya ngo nicyo cyawe. Ushobora kwizera gute ko icyo utanze aricyo cyawe? Iyo utanze ikintu ngo gishobora kukugarukira mu myaka myinshi iri imbere, kubera ko wagihaye. Rimwe na rimwe nubwo bavuga ngo ugira Imana yiturwa ineza n'uwo yayigiriye, ariko rimwe na rimwe uwo wahaye akomeza kugutekereza gusabira imigisha. Bityo uko arara amajoro avuga ko asaba ko Imana yasubiza aho wakuye, umugisha ukaza mu byo ukora ndetse no mu byo watekerezaga kuzakora. Ibi bintu bigira ingaruka ku mibereho yawe, kuko ugenda uhura n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye, amahirwe menshi utateganyaga mu buzima bwawe. Ariko wibuke dutangira twavuze ko ayo mahirwe aba aturuka ku gutanga. Bivuze ngo ni naho havuye ino mvugo ikoreshwa cyane muri Bibiliya ko gutanga biruta guhabwa. Guhabwa burya uba uhawe ikintu runaka cyavunikiwe n'undi muntu, ariko uyu munsi iyo ugize icyo utanga, uba ufashe mu mbaraga zawe ukabasha kuzisaranganya mu bandi bantu, bityo rero imigisha ikabasha kugusesekaraho. Ikintu cya kabiri, kutagira ishyari. Burya ngo kutagira ishyari ni imbamutima umuntu atavukana, ahubwo kuba atari imbamutima umuntu ashakisha. Ibyo bishobora gutuma kutagira ishyari kwawe bishobora gutuma wifata ukishyira mu mwanya w'undi muntu, ibyo bikabasha kukugeza ku gipimo wibona neza neza ko nta muntu ushobora kwifuriza ikibi. Ibi bintu rwose nabyo ngo bikurura umugisha mu buryo bw'iburyo n'ibumoso, kuko ngo imigisha igenda igusendaraho aho ugiye hose, ikabasha kukomaho no kugukurikira. Ari byo bita ko iyo habayeho kutagira ishyari, wibona mu ndorerwamo imwe usa n'abandi, kandi ugakomeza kwifuza ko nta kibi cyaba kuri mugenzi wawe. Ibi bintu rero bibiri maze kuvuga, niba utajya kubikora mu buzima bwawe, wumve ko hari kimwe mu bice by'ubuzima cyangwa se na roho yawe ikeneye kugira ngo ubashe gukora ibi bintu uko ari bibiri: gutanga ndetse no kutagira ishyari mu buzima bwawe
bwa buri munsi, kuko ubuzima tubayemo usibye Imana ishobora kukureba ikakuremamo ngo ikindi cyizere ukabasha kubona iby'amaso y'abandi atabasha kubona, nicyo cyonyine gishobora kugukururira kubaho ubuzima butuje kandi butekanye. Ibi bintu rero bikore nonaha kugira ngo ujye ubasha kubona imigisha igusenderera. Ikindi cya gatatu, burya gusenga ngo ni ikindi kintu cy'agaciro nubwo kirengagizwa n'abatari bake, kikabasha guhabwa agaciro igihe umuntu ari mu bibazo. Ngo si ngombwa gusenga uri mu bibazo, kuko gusenga bikurura umugisha, bikagukururira andi mahoro yo mu mutima, ukabasha kubaho ubuzima abandi batabona. Bityo rero ngo gusenga mu ntege nke zawe uko zingana kose ni bimwe mu bintu bishobora gutuma imigisha yawe ifunguka, kuko bagaragaza neza ko roho iri muri wowe igatura muri wowe ariyo ibasha gukurura ubwo bwiza bw'Imana bugaragara muri roho imbere cyane, bukagaragara mu mwuka, ariko abandi ntibabashe kubona ibiri kuba ku buzima bwawe. Niyo mpamvu rero kuri iyi YouTube channel twabasezeranije neza cyane ko tugomba kubazanira ibyo bintu bitatu by'ingenzi. Ni inkingi ngenderwaho, waba uri umukristo, waba uri umuntu utemera Imana. Bityo iyo ubashije gukora ibi bintu bitatu, uko byagenda kose ugirirwa ineza, bityo umugisha wawe ugakomeza kuza mu rugo rwawe cyangwa ku kazi kawe. Ngo nitujya tubona abantu rero benshi bari guhirwa mu buzima n'ibyo bakora byose, ntitukajye tubiririra, kuko biba bifite inkomoko twebwe tutazi, biba bifite aho bituruka, kuko ineza bagiriye abandi rimwe na rimwe bayiturwa wowe utaranagira icyo ukora, utaranagirira neza abandi, ariko kubera yigeze gutanga, kubera ibi biragenda bikavura ikintu twakwita nk'amasoko y'imigisha mu bucuruzi bwe, ndetse no mu byo akora ngo akabasha kubona umugisha. Wowe wajya ubona ari gutera imbere, ugatangira gutekereza kubera iki ibi bintu biri kubaho, ariko nyamara ngo aba yarafashe igihe gikomeye cyo kugirira abandi neza, bakamuboneraho umugisha. Bityo rero iyo migisha akaba ariyo igenda imugarukira. Reka rero dusubikira ahangaha, tuzongere dutegura ikiganiro ku bindi bintu bitatu bishobora gutuma ubana n'abandi amahoro. Niba ari ubwa mbere ugeze ku muyoboro wacu wa YouTube, urareba munsi ya video yawe, urebe ijambo ryanditseho subscribe, ukandeho, ukande no kukazogera kugira ngo tuzajye tubana.